ukomeye iruta bayare yatwambukije inyanja tukura y'ibibazo twagira ubuzima tugira izina ryawe nishimira dushima Imana hanyuma dukomeze tunasoma agatabo k'umunyenzi nkubwira ngo wowe utari wakora subscribe kandi kuri subscribe kandi ku nzogera kandi ukomeze usangize kugira ngo aya masomo cyangwa se ibyo dusaba muri aka gatabo k'umugenzi bigere kure. Turagushimye Mana Data wa twese, tugushimye umugayo n'urukundo rwawe, tugushimye kuba turinze mu minsi yose itambutse, uno munsi w'umugisha twongeye kugira ngo tunezererwe mu bana natwe turinde, dufashe muri byose, kandi ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko bikorwa mu ijuru, uduhe ibyo kudutunga by'uyu munsi, kandi duharire imyenda yacu, k'ubwami n'ubutware n'ubushobozi n'icyubahiro n'ikuzo ari ibyawe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Tugiye gusoma mu gatabo k'umugenzi igice cya mbere ku mutwe wa kane uvuga ngo isayo gahinda gasaze ngo maze ndota yuko bamaze kuganira bagera batyo ku isayo ririmo ibyondo byinshi yari iringanije icyo kibaya nabo kuko batitondaga bagatungurwa no kugwa muri iyo sayo kandi iyo sayo yitwaga gahinda gasaze. Bamaramo umwanya bagerageza kwisayura bivurunga cyane mu byondo umukristo atangira gusaya cyane kuko yari ahetse wa mutwaro maze nyamugigia nino aramubaza ati mukristo we mbese ugeze umukristo arasubiza ati nanjye simbizi rwose nyamugigia nino abyumvise atangira gushoberwa ararakara abaza mugenzi we ati uku ni kwa kwishima wahoze umbwira ubwo tubanje kubona ibyago dutya mu rugendo rwacu rusigaye bizacura iki nabonye mva hano nkiri muzima nagusigiye icyo nabonye mva hano nkiri muzima nagusigiye icyo gihugu cyiza akaba ari wowe ushyiragwa wenyine maze agira umwete yisayura agana ku ruhande rw'isayo rwerekeye iwabo aragenda umukristo ntiyasubira kumubona nuko umukristo asigara wenyine avuyagurika mu isayo gahinda gasaze ariko ntiyareka kugira umwete wo kugera hakurya aherekeye rya rembo rito agerayo ariko ananirwa kwisayura n'umutwaro ahetse maze ndota umugabo witwa Mutabazi aza aho ari aramubaza ati ni iki kikugejeje hano Mukristo ati umugabo witwa Mubwirizabutumwa niwe wanyoboye iyi nzira kandi niwe wanyeretse ririya rembo kugira ngo mpunge umujinya wenda gutera nkijyayo nsaye hano Mutabazi ati ni iki cyatumye utitegereza amabuye yo gutarukiraho Mukristo ati ni uko nirukanwaga n'ubwoba cyane bituma mpungira mu nzira y'ubusamo ndasaya Mutabazi ati mu kuboko kwawe amuha ukuboko aramukurura amukuramo Zaburi ya 42:2 twa dusanga aya magambo maze amushyira ahumutse amutegeka gukomeza kugenda maze negera uwamukuyemo ndamubaza nti ubwo inzira iva mu mudugudu w'irimbukiro ijya kuri ririya rembo rito idasha ahandi keretse hano ni iki cyatumye badatinda isayo kugira ngo abagenzi bajyayo bagende neza aransubiza ati iyi sayo ntiyatindwa igituma idatindwa nuko ihora ishyirwamo ico n'ibyondo byose bizanywa no kwemezwa umuntu ko ari umunyabyaha nicyo gituma yitwa isayo gahinda gasaze iyo umunyabyaha akanguwe nuko amenye ko ari uwo kurimbuka umutima we wuzura ubwoba bwinshi no gushidikanya kwinshi n'ubwihebe bwinshi nuko ibyo biteranira hamwe bigasanganira muri iryo sayo nicyo gituma ari habi hatya umwami ntakunda ko hagumya kumera hatya nanjye ubwanjye nzi yuko ibyigishwa byiza uduhumbagiza byuzuye amagare inzovu ebyiri byamizwe n'aha hantu kandi ibihe byose bajyaga babikura ahantu hose ho mu bwami bw'ubwami ho mu bwami bw'umwami wacu kandi abahanga b'ibyo bavuga yuko ari byo birushya ibindi kuhatinda ariko haracyari isayo gahinda gasaze kandi niko hazahora nibamara gukora ibyo bashobora byose ariko umwami yategetse ko bahashyira amabuye yo gutarukiraho kandi ko ariho
kandi ariho akomeye meza hagati y'isayo. Ariko iyo ijuru rirwaye, isayo rirushaho kuzura ibyondo, bigatuma amabuye aboneka biruhije, kandi naho abantu bayabonye impungenge zibatera guteshuka bagasaya rwose. Nubwo ayo mabuye yo gutarukiraho ahari, ariko iyo bamaze gutambuka ririya rembo bagenda aheza. Nuko ndotanya mugijya nino asohoye iwe, abaturanyi be baza kumusuhuza, bamwe muri bo bamushimira ubwenge kuko yagarutse, abandi bamwita umupfu ko yaharanye amagara na Mukristo, abandi bamukoba bamwita umunyabwoba. Bati ubwo wari utangiye urugendo ukagarurwa n'ibirushya bike, si ukwitera igisuzuguriro? Nuko nyamugijya nino yicarana nabo amwaye, maze hashize umwanya ashyitse umutima mu nda. Abaturanyi be barahindukira bafatanya nawe kunegura Mukristo. Nuko ibya nyamugijya nino birashize. Amen, amen. Imana yamuha ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Tuzakomeza dusoma n'igice gikurikiyeho. Kandi mwumvishe ko hari isayo gahinda gasaze abagenzi banyuramo, haniho ibibazo umuntu ahura nabyo yatangiye urugendo, n'intambara umukristo ahura nazo. Tuzakomeza dusoma tubone izindi nzira ziba mu rugendo iyo umuntu yatangira urugendo. Imana y'amahoro ibahe umugisha, ukomeze kukugubwa neza. Shalom, shalom, nahutaha.